Atirakanchangare sevigoni wenne divanje batuye mashuram Atizaramye nama ziri mu gihugu nuko nshorera inka muri rezi wabo abakajayiro muri rezi marira shoki inzira guhinyuka mbona inka ya ruzindane zanyubwira mbuze ingamba kuyihagarika icyakora inka zishokerwa n'agatama kandi ari umukwe kwa nyine imbuga nuko ndayongera inshozamihigo ikaba inka y'imbonera y'igaji ikaba itagitindanye igashibaguza izo n'ibigori ziri ikibumba zo n'ibigori ngo bishyira inzovu ubwone rwaje n'ibikoma ngo mabuza mumwemezi na bukuru amaraza senge imanyi wa shyamba zirame inama inzara yarashize zirya igiturage nta gihunga zaragitangiriye ku mwumbi mbonera ikuka isoni ku rutugu ntiburyo bayirashe mu rutugu nuko irubyariramo karindwi mu bihanga ishyiramo imbonezi igibyaye inshozamihiga iba inkazi naniko zaremye zirya ikarubana zirame inama inzara yarashize inshura yo mu ngegori zata wacu se wagasaza kujya nawe yapaje inzira guhinyuka mbwira mwema w'umuntu umuntu w'inshuti yanjye n'umuyaganda kanyaguhinzi yemwe muzoba zashira ubwizi iyo zibonye zaduru namba yamwana baza mukunda agapfura kanjye hagati w'imbogo n'amashinya zamburi bw'umuhigi atahagasi inzogera itega neza rutwagana burya iruzuye yamukanyaka ya yamwatondi dukurikirana nimwenda rukeza ngangongo nandagije wa mahama umwana wa rudaheranwa nkuko uyu mukeshi ndayikomeza burya ndi umugahinda kanyagwa yemwe akavunjo se wawuseruka yemwe akavunjo se wawuseruka ni umupfizizi yambaye inka z'ibyogeye muri mashenya umutangana umutaganya akaba umusinga wa kamenyero ukengera umwana wa nyina areka ngo ushengere inka bigori zaramye inama mvuga rukaka na rudahindurwa na rugango zireme inama ziri mu bwazo nuko hagati y'igikamba no mu mavubiro niho nashoreye inka ziranyuze mfashe umwanya murera abana mu nka z'amase nyivuga ibigwe mu nka z'amase mfashe abashyitsi ntukameze ubafashe mu imanyi agaciro k'intutsi warakagabanye ntiburya wigeze kugerageza hagati y'ubwazo n'ubwabakaka rugwe bikaranganya rugema mbuga mbonera gucugita inzira guhinyuka nyirinda ubugende riri gusoreka maze nyirinda ubugende rayinye uruhamo buracyicugita inzira guhinyuka nyibonesha muza yo muza ntegereje ngira ngo idatunganya rwabakaka bugacya nkavumburana na rugema hari data mutu hatuye zirame inama rutete zirimo kuri ubwo bwawazi zisa ubuhama buracya zita urugangazi na rudahindurwa na rugango buracya zita uruhama irakura uriya muri gadiye w'umutsobe burya zihaye nkigira inkoma ati burya iyi yane gugu na rutete reka ngushengane inka bigori n'inka nakosheje nyirabutama yajyana ku ipfupfu nk'inyarwanda data imwe wagiza rukinga mu nka z'amacurenda y'idina ibinyarwanda ntiyazizwa matamare ntiyabumbwirwa irayagarura yajyana ku ipfupfu nk'inyarwanda data imwe wagiza rukinga inzira gutsimburwa nyiharutuma iburyo njya kwinjira igisirikare inka ya rugo bamaze kuyigura n'inshuti zanjye maze kuzimenya nyaho gasana na nzitunda ikibazo nari nacibajije ku bagore ngo batabwira abagabo babo ngo igabo nari mfite ryagabanyutse amarembo zihingiramo ubukamba ndanyuza ntinjira igisirikare
nari naraye kuri marine akaba yazimbaye ya rubavu kabana na rudomoro wabatsingana n'ibizi wakaza ndebe na sereni wabutirimba n'umwana wa meteri witwa ndagije na kaza wababizwa arana gapfudera umwana wa rudakangwa rwagarumu ko wagashabuka tubwo duhuriye mu bakamba dutizanye umurindi tuyakora vuba amaze babonye dupasinze njya gukora guhareta ngiye Kanombe igihe cy'umunsi mukuru w'ingabo Kagame yankoze mu biganza nkwera kwa rubangura muri gare mbona imodoka z'abapaturo ziratashye amaze zikiza ndayihagarika sinari nambaye madowadowa imyenda ndekane yapanze burya nayambariye umushubati mu makomini ya Kigali ngari hari komini Ngoma ya Butare na komini Musambira ya Gitarama ntiburyo twahanyuranye ubwira ntacyo ubw'intwaro tuzambuye abanyarugumu tugatera ipfunwa baruha ashaka kuruharabika tuza mugore n'igihari kibi kabira yohene ibiteru kazamana tubwira tubikoma imbere abasore b'inkwakuzi turasohoka turara ducikirije bukavu rugamba rubanza abanyamurenge ari imvura zatirukiye karehe ni muri zo nivugiye Masisi nuko twatsamo turagwana tubona intwaro barazimanitse ntacyo ubwo twebwiye abanyarugomo ntiburyo rwungira ntambara n'inyamwasa ni kuri cya kibuga cy'i Kavumu twasanze aduhiye ari umwanda amura yabo turayiha imisito yabo turayibaka hagati ya Burambika na Bunyakiri ruti nahicuri imirwano igabaho gupfunguka rirapanda narya Buzera yagajya shenga ngo imbeta zambutse cyangwa ubangwa buryo twatsinze igiti ku mazi dusanga duyiye ari umwanda nuko ntongoreye koroda kaba korode mugenzi wanjye sinzi uko twatsinze igiti ku mazi cyangwa ubangwa irabiko kubumba ibiti bihuza amashami huruye nuko ntongorera korode akaba korode mugenzi wanjye sinzi uko twicumiye haruguru duha akavana imva y'abagwanya igabaho gupfunguka rirapanda no kuri yasitowa ya rubutu mwa byari iminsi itatu ntayiriha njye ntacyo natanze ubuzima bwanjye nzira gutsimburwa nyiharutuma nibwo nabonye imodoka z'abapaturo zigitaha ntingewe unyegereza i Kanombe mpageze mvura na rukebesha mwena sebicuma warokotse sinabaguha inzoga imva bitakubise ibisembere ufuko nyiha nimugoroba igahogoho gupfunguka rirapanda nuko ngushenge y'inkabigori nazashobora kuvumera umwami azitirije runigapfundu yimuka neza rugeme imbaraga nishenganye na wa Dawudi umugabo ushingiwe mu Bagesera yakobo impeta irabonera murongoranya atababayaye mwinka yitatira mubera ku rugajya yita ruteweza mbuga uwo rubanza biguba mugema na munyakazi mwana wo kwa Masunu ntazananga nyamwana duwariho kwa Gisimba mujyambaye ihene y'umukara mbonyatandamiriwa mparuka ntango agati ya rusimbuka na rusura mboga rusimbutse ikibagarira mu kindu ku munze ngira ntoni dukurikirana kandi ari mwene rukeza ngango ntibujya kwibagirwa ndatarama abajyana binjiza nziyana yemwe narinjiza ntazo ntunze nubwo mbyagiye mu ruhengeri kwa Mbonigaba umwega wa Kwahari yemwe abanyatsindiro Munyagarari mwirisa yemwe nagiye kugenda imfura ziranga muzoha z'umwana na Kanyarutoki ujyana henda mwibutse mu rugome
mubagomera muruhinga rucungamiya bagomera iwawa wabinyenyeri nakuzubwase muri peyizana mu rusisiro rwa munani rurambye kugeya mama wazi ntambara umutwe w'ingabe ngabirimbimbi zitaye imbere nizarutse ivumura mwana nyina wazanyata ambinganda yanyazari zata watuna nasanga turuzisha nyanjukuru kandi yambaye ruhimbaza sinandura nyana umugore yamwe ndamushyingirwa domitirira umukobwa wanze gushira tubyarana umwana mbarusha imana na nyaruzinduka imfura yanjye n'ubunuke nyukabararoye yamwe batazi kubana baranduranije nshengero wa mugabo we adiraga ngo ushenga ari nka bigoniya sinzi kugushenga nzikwigana nagaza mu nka zabaza ninda zirura zikaba nzizi ntarutwa nzibyinwe zari mu maso yavumbuye kwa murigo yarayiherewe namboniga buriya mupaturose wa gwema nuko nshorera kugikamba uzambarize gakaramu burya ndamwemera uriya musore itwara zitereye zirashoboka ibanza umunyu ziraguhinyuka iraza rushaka ngoma ya rukara nyina yarayimpingisha zikigisha imvura zikiremereye zirahanga nuko ibanziza ziraguhinyuka nanirwa zisuruganga zizita rutetirakura zita mugabari zima kandi zihiguriye amakuta ndi hagati y'ubwazo n'ubwabakaka rugwe bacyurana rugema mbuga ingondi nkaza muri bo ziraremye nanizo zagabanye nyakigana amasiza zirayegurirwa zirarema nkaza mu rwandashyaka zishotse nuko dushokera inka turagiye zombarize kamara kaba kamara umushumba wazo nuko duterera inka zibone inukira abanza zirakuvuka zirashoka inka zaningiri zitwa amahame zarimo gwizihira inka yakuze kandi yarigeze ibaha mu rugo iba inkumirizi y'umukambwe n'indekwa y'inkazi mu rukundo zirema inama inzara yarashize gutetebe urugangaza amarenda yishenga inzira guhinyuka ntingiye urucogoza bangabukira zirema inama ziri mu gikuyu ntibabipimye nziragiye nuko yatangira mu bwazo nuko zegukana ikizamini igikuyu cyafashe rusagamba igihe cyikwiragira ku kavuyo zarahunze ziyishe rungi nuko hari umutekano nanirwo zagabanye guhuri nabona ntizorukugwa mu na rubanda nuko ngushengese bigori uramaze urabyiniye uwa mama gihuru yatonganye na duhayari gihuru yatonganye na duhayari ngo biramaze mabiramaze bampaye urwuri rwo mu rubari ipindira kurutwa na ivumbu y'inyamirango inzira kurutwa na ivumbu y'inyamirango muzomba arize gahimbi nangwa bakata umwana wa sebihongo n'umugara ntazanga nzira duhari ngo nayibonye yamwe ndayiburana ndacyura ngira sorina ku manywa ndamitira funyi simpamba kwa mukecuru ndahazigama kengere mwana wa nyina reka ngushengere sebugoriye mwana ribonde mutuye mashoza reka ngushengere inshuti yanjye nigeze mbwira inshuti uko nabyimye n'abandi bavandimwe bumvira ubu izomye ipureteri kwa meyi nuko ziburirwa n'abahama abagira mpezi bo mu baseyi baraziburira zirahunga umurindi waryana imbere ya radi n'inkoko zabitse ndi kubigeza ruzigihosha imvaka n'ingwano nuko zitsinda abazikurikiye rukaribumbuke ihibu ubugabo zari zo ntekabona agashakamba nuko zihosha impaka n'ingwano
Ginga zisumi zisasiki kumbike mugasanga izuba ritoye ijuru ingoro zirenga imbere y'abakatsa zihaza amaso abazirorera inka ya rusenga izwiriye ya mama ziranyuza imuka mu mibende n'intambitsi itakoraga y'ubuhamo inzizi byarira muri bidobe kandi ari hejuru ya butimba abashumba bahiremeye ikinyovyo barayihekerera bananira nuko ishinguriza mu rugarama amaraze kunguriza mu rugarika rwa rutarindagirira kumva zirakabyubutsaga aheka igihogwe mu kizamene ikigarama zirya umunaba w'imbere y'amazu kandi beneho batinya amazi irazishingira inka ya nkungu kibona kwimikuze guhindura impenze mu kwambere ziramanuka ziharukunda w'umusarire na buri gadi y'abasoma ingera na risiponsa burese bitabe nuko nibanda mubaremereye zihamurangira mwene bashitsi na rufunzo umuhutu wakize na burigadi y'abasoma ingera zibona kwegurirwa inyabuhungu zirahabyagira kwa dominiko kwa ngomirenga ntizahafatirwa nshora kavumu ku manywa arazisokera se gafuta na se washitsi w'umukunyu na mbanza wakoma hasi ngo basheshe akanguhe baharambye amarero usingizwe n'intu umugezi ngo kavumu n'isabune y'abagore ngo umugezi zitanywereye mu masoko zijya kuzibanza ku biro zanga nuko rusingizwe n'intu umugezi gisange ku kihigisha umugabo nibwo nashoreye kugisasa nibwo nashoreye kugisasa kikaba igisasa imbere ya ngando umugazi zitanywereye mu masoko zijya zibanza ku biro zanga ntigwaja gishora n'imfurushingo n'ingango zicyandurura n'ibimuri icyo gingera rubuga igihariye zagajya zumva ingo zikabandwa mare zumva ikime zikarema zigatanguranwa ku mitabo yagajya irinda n'intare ntabwo amare igacungana inkiki zikuri uwo mwake zibera umuheto n'intatsiki ntabaga amakamera n'intirubera ntwari ifite igisomero yari yarahanze kugwa muryama no kugushyenge inshuti yanjye ati biramaze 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 nyamara urabyini wa manama muzobaza munyankumburwa mwene ndeze na mudayi mwene hakuzi manana na munyakazi ndamwemerera mwene masunu izaba icyo ugiseye rutsinda abangabo mbona zamene icyo gihugu mama bayisuzuma mw'ubukintu haza ingenge ziritegereza kandi mama yari ishaje ikumbanyije we kabiri tuma kuri gatsimbanyi wagashogura sekuru rwa nkubitu banazayo simpame ibinenge mwaze tunenga twituri bori nkuko bivumba yokeje inshoza miga yokeje wirabonerisa n'intore ziri mu bigogo burya baresha zirahamiriza muzabaza abana mwabo nabuzende na habimanana na fransito nyakamandwa na mukungu banyirahuku na maza yose mwanasazukire ntazanga yasanze ashaniye kuri nganando zirakinwe gisizi cyo kuri ngando ngezo kinzira guhinyuku iya zitamubaha shuguru urukwa ruboneza zitamubaha shuguru urukwa ruboneza anuzamuyeho zatuye kabaningana habyarara umwana ugwara antegeza igenjaniye mu banyandwi azinga kabera mwene kwerekana umurindu umuntu ubatse nyaruseke rutega neza rutavuguruzwa nshengere mwana wa nyina nakamushenga arasabwo niraho munywanyi wanjye sinenda kuku burya sinokugomwa amagambo kandi ari nziza inzira guhinyuka n'inshura yambonigaba
Orijaya chumi na kazi ni kanda na muguru itege kakandi kiwa ni wabu tereke kwa Zare nina marote tewe kazi ndavuga ngo siki kuri ya rakuze Munga za turuse muma uguge abu yikari harinku Amarazi muheru sagamba nukivyara murera wani jimbo vindu otizira vizigama Zichika kabu yiravu wana nizuzu wati mzurewa Nanizuza hone, nanizuza tangi ya zira shingi zira yuzu za zira rumanya Zifita mashase mirongu ine aruwewa Sifita mashashi mirongu ina ya rugweba Silimaru uo singizwa ya rugweba Burge zai hawe na damase enu ya mwiga wigo Silizimba ya zihairu singizwa nyiti kirimtu Zama zenda ya ambaje wa mboni gawa Na kwatezu mwenyu zi unguru sebe mboni da shoti zira guhinyuka Rutetiteri ngufuru gweba nukumunyu zi unguru hiha amarendi tinda mwanda zira gira Ampinga mwene muri gumwega Uri ya mwega wense kita huna kurgia na wea ngoze mubiga anza Na unu nguse wa aliura na niko batu yumu hanyi ingeri Na ruzinda na mwene nina waburuta na nani ya ya mfura ya gashabuka Na chumu tege kabagera na mwene zingwe neru kiimbira na kwa mningise wabukurutu Uli ya mwana umu gira ngawo nina waya koze mwiga anza Na kasaza mwene mnyamba anza na wandi babandi mwene iloreji na kakwese na zitonda Yampa inga wa murumuna wanje Numutu witwa gasuzu uguru musinga zinga ya wangota nyigiri mbara agitu mawaresha zirga wasumba Na hova koni ndahara gira mbona kumwana na sezi veri nkugi avyari la yavu shigayi Uzawa zanyiri romba Nkugi avyari ya yavu shigayi Igija yu komiso koza rukari kabimfizi terese vitegeya Akawumweka muriga tagara na waibumbu ya kwa songa Ugea dimeteri warundu Yara kimwishu ya kirabjala Kibjari ringugeru hamya marindira kutimbu kwa nyiharuto muria mukezu muramu anji Zare mnyinama zire mugazu Nani kwa visuru gangazi naruda hindu kwa narugangu Bura chavita ruo kaka naruge mambuga nuko zitamurela gani gezi seru kevira kura nuko zitamuga vili Yuru sombati ya rugweba nani yodiguri ya makuta Nuko zitakukanu wa naruwanda nuko ngushenge yinkabiguri Adiwa maza wila maza tauduru mwana wanyira makiri nda mkunda mbjara wanje na sewa kigani data sewa mangara nagisenyi na washingu mutekano ujayu wache muri kuri Kwa mazi waga shuni muri usuku murege wajavirasi Kwa ujanduzi wari wanje njuge muru hengeri kwa mbo nigaba Numweka mbandoga Ndala atara ndaga shaugwa ndaga chuzwa Agatearu simbu kanaru suri kuga simbu Sikiwa garila mchindu kumunze Kuruga jindu kumunze Ndaga sani kagweweza niviso mnenu ndaishunga ndajiyegeleza Ngira ngwa kuruga jitazona nigumu hingu ya rezera heri na madari na wana ndukurikirana Na kazu ungu wafitwe na mbarusha Ndamukunda kabundu mkuri mbumufizi uwate Atu ya muriga atagara Namukunda sewa usiru kamuzomba rizena mbaraga sewa ndaya ambajewe na fifi Watu ya muri gata gara Bapa ingazi mdagi ye muri mashenya Wabatazi kubana wala nyagarara Wabatazi kubana wala nyagarara Mbanigamu mana Wakwara harinda sekuru kwa harinda
مظلوم زندگی من باری زارو بایزا اما شما نظام که کبینده نرو سیرم که نرو تیکانگا نمو چاگا او باسمو مشینگی یا زیوانی زاری رکی کیوارا بنا بکانگو یه وزی گیری بری کمی یه تکری چابنده تو مورا یه ما داری زانه نیره دوی گوگو نیزی رو بخونگا پنی رو شارو مولی رو راکایا یا بیره نیزا رو تراغانا نیازی ونیا نیروه مولی رو نیسی وکی گوا ماما داتا واشو پایی نیامو یا ما داری هر جاگیه کوکی پویوندو تو چندام بی کسی چنیره را بوی چندام بارو موتکو اینگا بینگا بیرین بیزی تاهیم بیره ndo wanyashani ye muri mashenya ni habyara kwategera rwamye bangikana n'ingomera ndangariza zinira maguru nyamara umurindo aryane nyuma ya mashenya rutenshiri kwa tindaru uyu mutabu yaje mukara kanguri zirinde impamvu y'amayeshi zirayishobora ranyambika mukarnaka nyamara nasenge nyina wa data hi Tiyamwa kakonga gafita kamaro Fura inshongore ya shenyangwe Fura inshongore ya shenyangwe Yamwa muzombari zerwe Mwana wakwa mburi kumu kubega Nambaru shimana kapura kanji Yatonga nyakukawerano Abigenda mose kalalala Narugaji wa mali siyangana Tinula maze nkita kubjari ilanga chuku Wanga mganyi nandaka chusi Nikomba shengewe ne mama Mwendiru kororo kamu mikwende ndiru handi Himu mibongo ndiru handi ranga wangu bitaki Kumanga ndiru wangu mtamba ndiru batikanga Kamu nizi maru umurza wangu yodhi Kongo nizeri nyaka Mwurta tajira wangu Ruchaka na basinga timogra mikwende Seru wani sila ina mkuruwati Mwenda mkuru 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 Kabana na rudo moro wabatsinga gatware nikanchengera bakamwe cyangwa nchengere se bibori Ebwa ndageze muruhengere bende mama mama kandi bandikaba mvuye mu basango Yangwa nari nagi wabo watewe kanda mukunda kwa mazeze kandi nge kwisavi vijo vichiri Tula huli ya na mugudu Ati tula jana ya vigwani yuanje Tisi njangwa nungu mami Mwansuzu uguru wa mama Mbuga suzu uguru ya warezi tamuru hengeri ndaga shuzwa Nazi wana yashu mbabjira makulu mkwaka zamuru hengeri ndakutiri nye mjira runika wabirisha kandi duhuye murisa yare kandi twiri wa hikigara lili nifra ishongori ya yu kazi Nimbese ntono ninasigijana Ishombi mana nanga kusuhusa Tugahole ranuwa manama Kakubjira kwa nagaze kwa muri Ivo murugunu Numuru Ukambe abjaye wamba nigala wana Warula sarani mire yehia Numuweka utagi ya jiko Yemadagi simbu kwa yaratu
Pia. Shenge selfu. Hey, wanje. Nageze mu nkumirizi ziva mu rugo zikaba mu rubangurira na rukara. Burya yabyaye uburiza nzirimo n'ubuheta yabubyaye ari ziragiye nuko nzisanga mu guizihira inka ari inkumirizi y'umukambwe. Nayo yarayiguriye amakuta. Vuga urukundo inka zambone z'abana nizo zayishinze zirayinumanya imfura zihicara zitamara. Mbuga rusingizwa ya rugweba zarayihawe na Damasene akaba umwegu bakugisenyi ndavuga ngo ngaho urukundo ziraremereye umugabyo wazo zizowuhorane n'ibigwi byazo ntibigacike. Munyarucyamunga bana rukeba zonganya itandukanya n'ibimaga iby'abahunde mbica haruguru babona nunguka n'abakatiye abanya na abihishe kwa Nkunda bwakeyari mu gitondo ucuro zayimaze ubuhanda runyoni zayinyuze mu rubavu zariye umutsindo zitsinda pariko yae ndazimura bukurubye ndazimuye bukurubye ndazimura ngana itongo ry'amatungo yarusigariye nuko zicurira kudujuri zirabyagira zirarambya ruzigitera amaboko irakina mbonye ziho nyama zose zose zigitera amaboko irakina zonganya itandukanya n'ibimasa hibya bahunde gica haruguru babena ntunguka n'abakatiye abahanya mbihisha kwa Nkunda yae nazimuye bugorobye rusekera zayinyuze mu rubavu mushari zayifashe amahirika zicurira mu kizimba birinde mberanda zishura vugutumunyu mu rwungururiro inkuko ishinga umusa ndavuguta mbona inturage ziwushotse mbona impunde zikerakera umwana twari kumwe araterera mukira ijisho mu rwungururiro turamenye ntuterereza mwana nakuye generali nawe n'umwana washize irungu niko bibaye ibididane ati wongereza rukara zikarishye iyo agacangire ariko manga ifima impundaho kumuzinga maze umuhunda hagati inzogera nerimbye inonda Nkunda ndayihimbya n'abakabundi bakeye ari mu gitondo zabaye nyinshi zitanababazi zibaye nyinshi zirisha amasisi mushaki zayifashe ubuhanda zirya uburengo burori buhavu ziriye ubwatsi bw'abami babiri ziriye ubwa Kagame na Nkunda zaburiye zitabusorera munde zibutangiye amafaranga n'amapfizi yubaruhijitira none twateretse rubinda ishe rw'abazimba rw'ikirarwana ishe rwa Kabila ku mugezi ishe rwa Mubuta amahirika ishe rw'inzungu ifite umugara inzira y'ubugendera cyayiritse ubwo ingazi kukanye murekezi dore zikinya rusigati nani zakinya rusigati busasamana habandi bagiza inkuge yakumbuye mu ishyamba ninga yari umuzi w'urugano dore yatanze inkima gutukura zati intambike zifashe inzovu uwo zijya umutsindi ingogwe zimanutse inziza ya mwambutsira ya kinga ruhamyiri borera akanyamiraho inziza ibyariye ku mpigamyiye azihinga umugambira w'inyamirazu dore yazihaye inka nyabuhire yae narayihumure mu bisunzu kwa sebuyange na gisoromero kwa semamera umukinzi umwe gutazimenera ibanga nawe yaduhaye rubungira ngoma naregemwe rwaye inzira gusunikwa na rwa rusize na yinda ndende dore yakiranye iby'abahunde yae Chris
ndamariza ndi muto niti ntwari narwizirwa niti zambariye isera ndabona nitarutirirama ningazikukanye murekezi dukiri nyarusigati twandiza ati nyarusigati ibuza zamana abandi bagiza inguge yakumbuye mu ishyamba ni nka yariye umuzi w'urugano yatanze inkima gucukura nibwo ziroshye mu bisunzu karangara zayimaze umuhando kumunzi zayinyuze mu rubavu zona zipfa amahirika ziryo bwagariyo w'umuzungu zicyurira ingongo uko gasusuruko abanyamakarayi barahagarara biruzi gutsinda bagenzamiraho mugabo itangiye abasigaye inyuma kama rwinjanze nyamuturuka intambara ku mutwe rudahangarwa n'abaganira rwa gitingwa mbaze intambara mu kenya n'ibikuba n'induru n'imiborogo y'abahunde nagiye mpamya nyamurwanda ntabwo uyorutakisha ngo urimbe ujya ku rugamba nayo igize ingombo mubiri ndurutuvuga iki bintu twameze igitaramo nkunda kwitwaza rukandika ingangare nyina n'ingindi umuheto nawe uramvuye kwa nkunda nawe ushinze mu ishyamba ryo mu bahunde nawe kubanzaho ntacyo zawe utwaye izo wambika imanza mu mpeme za ruguru inkubito y'imanza zayo rwa musenyi intwara abagabo bashimira ikosa.